mugoroba ku ya gatandatu mata mu mwaka w'1994 Falcon 50 ubwoko bw'indege yitwara abantu bakeya jet privé yuwahoze ari perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal yiteguraga kugwa ku kibuga cy'indege Kanombe byageze mu masaha y'isambiri n'igice z'umugoroba abo mu muryango we bamutegereje Jean-Luc Habyarimana yaravuye muri piscine y'iwabo mu rugo aho perezida yari atuye i Kanombe yumvise ijwi ry'indege y'umukuru w'igihugu ararimenya nabwiye byarabanye ngo twihangane gato kuko indege yendaga guca hejuru yacu kwari dutuye neza munsi yahabaga igice indege izabwiragamo si mu rugo iwe gusa bari bamutegereje abarinzi be nabo bari bamaze amasaha atari makeya ku kibuga cy'indege bategereje ko agaruka Nous avions hâte de rentrer chez nous. Quand on a entendu l'avion, on s'est levé. Quand il s'est approché, on a vu quelque chose de rougeâtre s'élever vers l'appareil. Yari misile ya mbere yarashwe indege nyamarira yihusha. Nibwo rero twarebye mu biti tubona ibintu by'ibishashi bizamuka ari nabyo byarashe indege. Kumvise bituyika boom. Umutima waranze. Misile ya kabiri niyo yahamije neza Falcon 50. Indege yahise ihanuka igwa muri metero nkeya uvuye aho perezida yari atuye. Abari bayirimo bose yaba perezida Habyarimana Juvenal, chef wa etat major we, perezida w'u Burundi Cyprien Ntaryamira ndetse n'abapilote b'Abafaransa bari bayitwaye nta n'umwe warokotse mu minota mike yakurikiye iraswa ry'iyi ndege hirya no hino muri Kigali abatutsi batangiye kwicwa ihanurwa ry'iyi ndege ryafashwe na bamwe nk'ifirimbi yatangije ubwicanyi bw'indengakamere bwahitanye abatutsi barenga miliyoni n'abahutu batavugaga rumwe n'ubutegetsi by'umwihariko n'umugambi mubisha wo kwica abatutsi Jenoside yakorewe abatutsi yahitanye abarenga miliyoni imwe mu minsi ijana gusa nyamara ibi ntibyatangijwe n'iraswa ry'indege ya Habyarimana byagerekwaga ku nkotanyi zashakaga kwisubiza umwanya mu gihugu cyazo ku mbaraga ibi byerekanwa n'amagambo ya bamwe mu bayobozi yanyuraga kuri radio RTLM Rutwitsi ya kane n'iya gatanu bajyagomba kuba kantu muri Kigali y'umujyi ako kantu kari gategagijwe n'agaki mbere yuko indege ya Habyarimana ihanurwa niyo iyi ndege itaraswa nta kabuza ako kantu kari kuba yemwe na Habyarimana yadapfa nta kizere cy'uko yari bushobore gushyira mu bikorwa gahunda yari azanye yo kwemera isaranganwa ry'ubutegetsi kuko abaheza ngudi b'abahutu bayoboranaga nawe batabikozwaga bari baranamuhaye gasopo mbere yuko apfa abihisha inyuma y'ihanurwa ry'indege babaye amayobera mu gihe kitari gito guverinoma y'igisi y'abatabazi ndetse n'abafaransa bayishyigikiraga bakwirakwije amakuru menshi yari agamije kugereka iki gitero ku nkotanyi umucamanza w'umufaransa Jean-Louis Bruguière we yanakoze icyo yise iperereza rihamye ibi anigiza nkana asohora impapuro zari zigamije guta muri yombi abayobozi bakuru b'u Rwanda bari mu cyari RPF nyamara uretse iryo jwi rya RTLM ryategaga iminsi perezida Habyarimana hari n'ibindi bimenyetso byinshi byagaragajwe n'undi mucamanza wakoze nkete yimbitse maze agasanga Bruguière yari afite impamvu zihabanye n'ubutabera zatumaga yemeza ibintu azi neza ko atari byo ubundi ukuri kugira ngo ziko ntigushye nyamara uyu mugabo Bruguière uko yita gukuri kwe kuri ubu biramuvuna kugusubiramo umva uko asubiza iyo abajijwe ku iperereza rye ibintu bimeze ubu ntacyo nshobora kuvuga ku byerekeye u Rwanda burya ibintu byagenze kwabaye nk'aho guhishwa uko bishoboka hagamijwe kubaka isura itari ya nyayo mu bantu ndanagaruka ku bimenyetso bigaragaza ko iyi ndege yaba yararashwe n'ibisasu byaturutse mu kigo cya gisirikare cya Kanombe n'impamvu bitakabaye bitangaje mu gihe hari impamvu zifatika zatumaga abasirikare bakuru barimo Theoneste Bagosora n'abandi bayobozi bakuru batishimira imyanzuro ya Habyarimana ku ya gatandatu mata mwaka w'1994 nibwo indege ya Habyarimana Juvenal wari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavaga i Dar es Salaam muri Tanzania yerekeza i Kigali yahagurutse ahagana isaa moya z'umugoroba kubera uburyo ibiganiro by'imishyikirano hagati ya guverinoma ya Habyarimana na FPR byari byatinze ibi byareberaga hamwe ishyirwa mu bikorwa rya nyuma ry'amasezerano yari yasinyiwe Arusha muri Tanzania mu mwaka w'1992 igitutu cy'amahanga cyari cyatumye Habyarimana wari waravuze ko u Rwanda rwuzuye mbese rumeze nk'ikirahuri gisendereye mbese nta kindi kintu kabone na gato nyanga kajyamo asa n'ugarura agatima akemera ko ubuyobozi bw'igihugu busaranganwa n'abitwaga inyeshyamba icyo gihe
aribo RPF Inkotanyi yavuye muri Dar es Salaam afite gahunda yo kwikiza abaheza nguni bari muri guverinoma ye batakozwaga ibyo kwakira abatutsi bari barahejejwe ishyanga by'umwihariko kugabana nabo ubutegetsi nyamara ibi yaragambiriye ntabyashyize mu bikorwa kuko atigeze nakandagiza ikirenge cye mu Rwanda yaragarutsemo mu baturage be hari harimo benshi batakozwaga gahunda uyu mugabo yaratangiye kujyamo yo gutera intambwe y'ubwumvikane hagati y'ubutegetsi bw'imbere mu Rwanda n'igice cy'abanyarwanda bari barahejejwe ishyanga kuva mu mwaka w'1959 guhanurwa kw'indege ye byasaga n'ishyirwa mu bikorwa ry'amagambo bamwe mu bayobozi bakuru bari bamaze igihe bavugiye kuri radio RTLM bavuga ko batakwihanganira umuyobozi utareba mu cyerekezo kimwe nabo Yunga bikomeye manywe mwateje kumuntu akushaka bishoboka nabyari mana abateje bamwaje burya ntabwo yakwinjira mu akiyimvugo ntibyari gushoboka ko hakomeza kunyuranya n'abaheza ngo ni babahutu bari barateguye genocide kandi bakumva byanga bikunda nta cyababuza gushyira mu bikorwa ibitekerezo n'imigambi yabo ya kinyamaswa kuva muri 90 ubwo umutwe wa RPA Rwanda Patriotic Army wageragezaga gutera u Rwanda bwa mbere nibwo mu gihugu umwuka watangiye kuba mubi cyane Ubufaransa bwabonaga igitero kigabwe ku Rwanda giturutse mu Bugande bwahoze mu batware y'Abongereza nk'ikibazo gihangayikishije ubuyobozi bw'Abafaransa bagiraga uruhare mu miyoborere y'u Rwanda niyo mpamvu ku ikubitiro François Mitterrand yahise yohereza byihuse abasirikare b'Abafaransa bagera kuri 314 kugira ngo bajye kunganira ingabo za Habyarimana zitari zishoboye kurinda imipaka y'igihugu neza abasirikare b'Abafaransa baje mu Rwanda baje kurinda ubusugire bw'imipaka yarwo ndetse no gutoza abasirikare bashya bagombaga gufasha Habyarimana muri iki gihe kitari cyoroshye kuva muri 90 kugera muri 94 abasirikare b'icyahoze ari FAL bavuye ku 10,000 bagera ku 35,000 so kubatoza gusa kuko abafaransa banatangaga inkunga y'ibikoresho bya gisirikare n'ibindi dore ko n'indege ya Habyarimana Falcon 50 ari abafaransa bari barayimuhaye byageze naho Champs-Élysées yasabye mu ibanga uwahoze ari umusirikare w'ikirenga muri presidence y'Ubufaransa Paul Valéry ko yafasha guverinoma y'u Rwanda uyu musirikare w'ikirenga super gendarme yavuganaga na Fabien Singaye wari umunyamabanga wa kabiri muri ambasade ya Berne mu Busuwisi ariko akaba ngo yaranakoraga akazi ko kuvumbura abataravugaga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'abatutsi bari batuye mu mahanga nubwo Fabien Singaye asa n'uwahakana ibi nyuma gato ya genocide mu nzu ya Habyarimana habonetse impapuro za fax zari zikubiyemo abanyepolitike batunze abagore b'abatutsi babaga mu Burayi aya yari amabaruwa yandikwaga na Singaye ayohereza Elisa Gatwa wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Habyarimana nyamara kuva Habyarimana yakwemera ko azagabana ubutegetsi na FPR muri 93 abaheza ngo nibo muri guverinoma ye ntibabyishimiye na gatoya ndetse byafatwaga nk'ubugambanyi muri mata 1994 ubwo Habyarimana yari yagiye muri Tanzania gusinya amasezerano yishyirwa mu bikorwa byo kuvanga ingabo no gusaranganya ubutegetsi nibwo indege ye yarashwe agaruka ibi byatumye ibyo byo kuvanga ingabo no gusaranganya ubutegetsi bihita bisubira irudubi nyuma y'iminota mikeya amaradiyo amaze kuvuga iby'ihanurwa ry'indege ye ubwicanyi bwahise bubona urwaho mu Rwanda hose abatutsi baricwa abahutu nabo barimo n'abayobozi bari bashyigikiye ku butegetsi bwa saranganywa nka ministri w'intebe wa Habyarimana witwaga Agata Uwiringiyimana nabo barishwe Agata we yiciwe iwe hamwe n'abasirikare b'ababirigi b'abaparakomando bagera ku 10 bari mu butumwa bw'amahoro bwa Roni bamurindaga ni na bimwe mu byatumye ububirigi wita bukura mu Rwanda nabandi basirikare babwo bari bagihari maze bose basubira mu bubirigi ku ya 18 mata ku ya 8 mata nibwo Colonel Bagosora yateguye gahunda yo gufata ubutegetsi n'ishyirwaho rya guverinoma yiyise iy'abatabazi i Kigali bamwe mu basesenguraga neza ibyabanje kuba mbere y'uko indege ya Habyarimana ihanurwa bavugaga ko Bagosora na guverinoma yari iri kwitegura gusimbura Habyarimana ari bo bari bihisha inyuma y'iri hanurwa rya Falcon 50 bimwe mu byo baheragaho no buryo RTLM yari yaratangaje ko hari akantu kari kari gutegurwa muri Kigali abaturage benshi bari basabwe kuguma iwabo mu ngo ku itariki ya 6 aba ngo baba barikijije Habyarimana kuko yari yatangiye gufata umurongo wo gutambamira imigambi yabo yo gutsemba abatutsi ikinyamakuru cyandikirwaga mu Bufaransa Reds nacyo cyahise cyandika muri nimero yacyo ya 97 ku iraswa rya Falcon byari byarapanzwe n'abahutu b'abaheza nguni bayoboranaga na Habyarimana ibi cyabireberaga ku bintu bibiri by'ingenzi mu mujyi wa Kigali ngo hari hatangiye kunyanyagira za bariyeri z'abajepe na mbere y'uko indege igaruka iva muri Tanzania iki kinyamakuru kandi icyo gihe cyemezaga ko iyi ndege yarashwe misile ebyiri
zaturutse mu kigo cya gisirikare cya Kanombe. Mu gihe Ububiligi nabwo bwakoraga nkete ku iyicwa ry'abaparakomando babwo, bamwe bicanwe na Agata, nabwo bwabonye ibimenyetso byuzuzanya n'ikinyamakuru cya Raids. Guy Artige ni umwe mu bakozi ba nkete. J'ai entendu des tas de personnes. Il se fait que numvise abantu benshi bahamya ko Kigali yari yuzuye abasirikare n'abajandarume, kandi haburaga amasaha menshi ngo indege et cela plusieurs heures avant l'arrivée de l'avion. Tant les militaires que les gendarmes. Abasirikare n'abajandarume bagiraga inama abantu bazi ndetse n'abandi bose ngo batahe bagumi wabo mu ngo, yemwe hamwe bagahamya ko hari ikintu cyendaga ko. Ça laisse direct. Bituma rero umuntu atekereza ko indege yahanuwe n'abahutu b'abaheza nguni. Gusa nubwo abaheza nguni baba inyuma y'iriraswa, ntibyakumvikana hatabonetse ubufasha, kuko byari bizwi ko mu bubiko bw'intwaro z'abanyarwanda nta misile zahanura indege zarimo. Ndetse ngo niyo zibamo nta barashi bari bazi ibyo kurashisha za lance missile. Ibi ngo byaterwaga nuko mu bitero inkotanyi zateraga nta bitero byakoreshaga indege, ku buryo FAR yari kubikeneye kurasa mu kirere. Mu Bufaransa ho ku ya 15 Mata muri 1994 bashyinguraga imibiri y'abapilote babiri n'umutekinisiye umwe bari barapfiriye mu iraswa ry'indege ya Habyarimana. Igitangaje nuko ngo abagize imiryango y'abanyakwigendera babujijwe na leta y'Ubufaransa kwirirwa baregera urupfu rw'abagabo babo. Annick Perrine yari umugore wa Jean-Michel Perrine, umutekinisiye wapfiriye muri Falcon 50. Il m'a été répondu par le ministère de la Ministeringa wensuje ko kubera ubwicanyi bwakurikiyeho n'ibindi byihutirwaga hatigeze hakorwa iperereza ry'uko byagenze. Je trouvais que c'était curieux. Nabonaga bitumvikana bameze nk'abashaka kwisha ikintu. Nuko isi nabyumvaga. Franchement, je comprenais pas. Nyuma y'ihanuka kandi bisa naho abafaransa bashakaga gusibanganya bimwe mu bimenyetso. Ubundi Paris yashimangiraga byimazeyo ko nta musirikare w'umufaransa wigeze yegera igisigazwa cy'indege, ndetse ko iyo ndege nta gasanduka k'umukara kari kakiyirimo. Nyamara hari inyandiko zerekana ko nyuma yo kugwa abasirikare b'abafaransa bo muri batayo bitaga Saint Quintin bajagajaza iyi ndege bashakashakamo agasanduku k'umukara, boîte noire. Umwe mu basirikare b'icyahoze ari Force Armée Rwandaise FAR yari ahaguye indege ashinzwe kuharinda. Aribuka neza icyari cyazanye abo bafaransa. Le matin, des blancs sont venus. Ils nous ont dit, si quelqu'un trouve une boîte noire, qu'il la donne. Ils se sont approchés de l'avion en disant ça. Mais ils ne l'ont pas trouvé à ce moment-là. Nubwo hari itsinda ry'abafaransa bageze ku ndege, nta na kimwe cyatangajwe mu bushakashatsi bakoraga. Ahubwo abafaransa bakomeje gushimangira ko ingabo za FAR zitashoboraga kurasa indege kuko nta misile zagiraga. Uyu ni shefu wa Etat Major w'Ubufaransa mu gihe cya Mitera, yitwa Christian Quenon. Les FAR ne détenaient pas de missiles entières. FAR nta misile zirasa indege bagiraga kuko nta n'ibitero byo mu kirere byariho. RPA bari bafite za kano gusa. Nyamara hari inyandiko zagaragazaga ko ingabo z'u Rwanda zari ziherutse kwakira misile zo mu bwoko bwa SOR-L. Ndetse uyu General Quenon yanabimenyesheje Mitera mu nyandiko. Inyandiko zari ziri muri Ministeri y'Ingabo mu Bufaransa zavugaga ko abarashe indege bakoresheje misile zo mu bwoko bwa SAM-16 zikorwa n'Abarusiya, ngo hagendewe ku bisigazwa byazo byabonetse hafi y'aho indege yaguye. Nyamara wakwibaza impamvu ibyo bisigazwa bitigeze bigezwa imbere y'ubutabera. Ibinyamakuru bimwe byo mu Bufaransa byo byari byatangiye kwibaza niba iki gikorwa kitaba cyarakozwe n'Abafaransa ubwabo, kuko muri FAR nta bantu bari bazi kurashisha lance missile. Umufaransa wakekwaga cyane yari Paul Barrière, wari unamaze igihe ahawe inshingano na Champs-Élysées zo gufasha bya hafi ingabo za FAR. Uyu Barrière ngo mbere y'uko indege ihanurwa yaba yaragerageje gushaka aho yagura za misile. Ibi byavuzwe n'umwe mu basirikare bari bakomeye wabajijwe na Patrick de Saint-Exupéry, umunyamakuru wa Le Figaro wakoraga nkete. Travaillons sur le dossier, je croise une personne qui me dit ngo nakurikiranaga iyi dosiye, naho uyu ni umuntu anyemeza ko azi neza ko Paul Barrière yahamagaye abantu batari bake ababaza aho yakura misile juste avant l'attentat. Nous la question est ikibazo ni kubera iki Barrière yashakaga misile imbere y'ihanurwa ry'indege avant l'attentat. Gukeka Paul Barrière byanatezwaga umurindi n'amasezerano yasinyanye na guverinoma y'u Rwanda yiyise y'abatabazi mu kwa gatanu. Yari imaze ibyumweru nka bitatu yica byibuze abatutsi babarirwa ku 10,000 ku munsi. Aya masezerano yari ayo kujya abaha ibikoresho bya gisirikari, ndetse akanabaha abasirikare bo gufasha ingabo za FAR mu bya gisirikari. Uyu yanumvikanye mu binyamakuru mpuzamahanga avuga ko afite agasanduku kirabura kaba gafite amakuru yose ku byabaye ku ndege,
ndetse anemeza ko iyi ndege yahanuwe n'abarwanyi ba FPR. A qui profite le crime profite. Eh, icyakiraho abarwanyi ba FPR bageze 10% gusa by'abanyarwanda. Abantu rwose ntibashobora kubona ubutegetsi mu Rwanda keretse habaye igitangaza. Rwanda au moins par les urnes. Ibinyoma bya Barir byaniyongeye hamagambo yavuze ko afite n'amashusho agera kuri 80 yagaragaza uruhare rwa FPR ndetse anavuga ko afite lance missiles zakoreshejwe n'inkotanyi nubwo ibyo byose byavugwaga ku ngabo za RPA umutwe w'abarwanyi wa RPF ntibyababujije kurwanira ishyaka umugambi wabo wari uwo gufata igihugu ariko inshingano zihinduka ebyiri z'ingenzi kandi iyo kurokora abatutsi bicwaga imbere mu gihugu yaje ku isonga ari nako bigarurira ibice bitandukanye by'igihugu mu kwezi kwa karindwi nibwo inkotanyi zafashe igihugu zinahagarika ubwicanyi genocide yakorerwaga abatutsi FPR yafashe ubutegetsi bwa Kigali ariko inakomeza gukurikirana intera hamwe n'abasirikari ba FAR bagendaga bica abatutsi aho banyuze hose ari nako bahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'imyaka ine genocide ibaye mu mwaka w'1998 umwe mu miryango y'abapilote bari batwaye indege ya Habyarimana warareze usaba ko hakorwa nkete hakamenyekana byeruye uwarashe indege iki kirego cyahawe Jean-Louis Bruguière wari usanzwe azwiho ibirego bihangane n'iterabwoba imikorere y'uyu ntiyavuzweho rumwe n'abasesenguzi ndetse n'abandi banyamategeko kuko bitumvikana gukuntu yakoresheje kenshi Paul Barrière washinjwaga kugira uruhare mu iraswa ry'iyi ndege nk'umutangabuhamya ariko ntagira icyo amubaza ku byo we yakekwagaho ikindi nuko Barrière yanahitiyemo Bruguière umuntu wazajya amusemurira akamuhitiramo Fabien Singaye umwe twavuze haruguru wavugwagaho kohereza urutonde rw'abatutsi bihishe mu Burayi uyu Singaye yagiye afasha Bruguière kumushakira abatangabuhamya ndetse akanamusemurira ibintu bigaragara nk'ibyatesha agaciro iperereza gihuse uyu mucamanza yahise ayobora iperereza rye mu bitekerezo byemeza ko indege yahanuwe na FPR nk'uko Paul Barrière ndetse na guverinoma y'isi y'abatabazi babivugaga ibi byakozwe kugira ngo basibanganye uruhare rwose ubufaransa bwaba bwaragize muri iki kibazo baheraho bavuga ko FPR yaba yararashinje indege bityo igateza genocide yakorewe abatutsi bene wabo ngo igamije gufata ubutegetsi ku ngufu anketi ikemangwa cyane ya Bruguière yavugaga ko mu kwa gatatu muri 1994 umukuru wa FPR Paul Kagame ndetse na James Kabarebe bari bakambitse mu nkambi ya gisirikare ku Murindi ari naho ngo baba barateguriye umugambi w'ihanurwa ry'iyi ndege ngo ibisasu byayirashe byaba byarazanywe n'umushoferi watwaraga ibiti abizana mu nteko ishinga amategeko yahoze yitwa CND aha hari hararangije kugera ingabo zigera kuri 600 z'inkotanyi zari zitegereje ivangwa ry'ingabo Bruguière yakomezaga avuga ko ku ya gatandatu mata ariko abasirikari babiri b'inkotanyi Ruzigana na Ruzibiza baba baratwaye misile bazerekeza ku musozi wa Masaka ari naho ngo zaba zararasiwe zigahanura indege ya Habyarimana uyu musozi numwe mu yaririho ingabo zikomeye za FAR ariko ngo aba basirikari b'inkotanyi baba barashoboye kuwinjirira Bruguière yemeza ko anafite amafoto na nimero za seri bya za misile SAM-16 ngo zaba zararashwe n'abakomando ba FPR ikindi yanagenderagaho ngo n'umutekinisiye mu gisirikare cya FAR wumvirizaga amaradiyo ngo waba yarakabusa amakuru y'inkotanyi zitegura igitero ku ndege ya Habyarimana muri 2006 ubwo yibwiraga ko ibyo yitaga ibimenyetso simusiga n'ubuhamya byari bihagije umucamanza Bruguière yashyize hanze impapuro mpuzamahanga zari zigamije guta muri yombi abayobozi bakuru ba RPF bagera ku 9 harimo na Perezida Paul Kagame nyamara nyuma y'amezi makeya abo umucamanza yitaga abatangabuhamya bigaramye ibyo yabavuzeho bavuga ko batigeze bamuha ubwo buhamya yashingiyeho Emmanuel Ruzigana ntiyatinze guhita yohereza ibaruwa ihakana ibyamuvuzweho uyanditse ko ahakana yivuye inyuma ibyamwitiriwe anavuga ko yasubije ko atigeze amenya uwahanuye indege ndetse ko ibyo bisubizo bye byababaje umucamanza Bruguière maze agahita amusohora mu biro bye uretse uyu kandi na Abdul Ruzibiza yahamirije ubutabera mu Bufaransa ko atigeze amenya ibya gahunda yo guhanura indege ko atigeze aba n'umwe mu bari bagize igikomando cyayihanuye ko nta n'ikigeze kibaho ibi byahise biba bimwe mu byatesheje agaciro nkete ya Bruguière ndetse na wubwe ikindi gisa n'igitangaje nuko uyu mucamanza yavugaga ko ikiganiro cya Kagame na Kabarebe bari mu nkambi yo ku Murindi hari abasirikari batoya ngo baba baracyumvise ubundi Kabarebe numwe mu basirikari ngo bazwiho gukora ibintu byose yabiteguye kandi nta kimusoba ni gute rero abasirikari batoya bashoboraga kumviriza umugambi ukomeye nk'uwo niyo uza kuba warabayeho
kuri kabarebe ibyo uwo mucamanza avuga ko yabwiwe n'abasirikari nta shinge bifite ahubwo ko bisa n'ibisekeje. Icya mbere abo basirikare avuga ko bavuganye nawe ntibari bari mu nkambi yo ku Murindi mu 1994 nta nubwo bari bakabaye abasirikare bacu. Ni gute se umuntu utari wakabaye umusirikare wacu yashoboraga kwegera ibirindiro bikuru byacu? Igisirikare cyacu ntikigeze gitegura guhanura indege ya Habyarimana, rero nta n'ubuhamya twabitangaho. Umusirikare Brugiyari yavugaga ko yatwaye misile azivana ku Murindi akazijyana mu cyahoze ari CND yaje kugaragazwa umwirondoro n'umunyamakuru w'umufaransa witwa Pierre Peya yitwaga Karakonje. Uyu nawe yahakanye ibi yivuye inyuma havuga ko ubwikorezi yakoraga bwose bwasuzumwaga n'ingabo za Minuar z'umuryango w'abibumbye ko bitari gushoboka na gato ko apakira misile izo ngabo za Roni zitabizi. Ni ibinyoma, c'est un mensonge. Najyaga gupakira ndi hamwe n'abasirikare. Je chargeais toujours mes marchandises en présence des soldats de l'ONU. Quand j'arrivais à Kigali, je les déchargeais sur une colline, tout le monde pouvait me voir. Les soldats de l'ONU étaient toujours avec moi. Pourquoi n'auraient-ils pas repéré les missiles ? Uretse n'ibyo kandi ngo mu muhanda uva ku Murindi mu karere ka Gicumbi kubu ukagera i Kigali wabaga wuzuyemo bariyeri z'ingabo za FAR ku buryo rwose kugeza misiri i Kigali nta nzira na mba byari kunyuramo. Uyu ngo yanatangajwe cyane n'ukuntu umuntu uzi ubwenge yakwifata akemeza amakuru atarigeze abonana n'uwo yita umutangabuhamya we. Yaba Payan na Brugiyari nta n'umwe wigeze abonana n'uyu musirikari. Ikindi kimenyetso cyavugwaga na Brugiyari cyari umusirikari wa FAR ngo wumvise ubutumwa bw'inkotanyi buvuga ko gahunda yo kurasa indege ya Habyarimana yakozwe neza, shefu akaba yahasize ubuzima. Nyamara uyu musirikari nawe avuga ko ubu butumwa bwari bwakozwe n'ingabo za FAR zari za Habyarimana kugira ngo bumvikanishe ko ari gahunda y'inkotanyi. Uyu Richard Mugenzi yabitangaje abibwiwe n'abamukuriye bari barimo uwitwa Colonel Nsengiyumva wari inkoramutima ya Colonel Bagosora. Cela c'est qu'on appelle le une mise en scène. Ibi nk'ibyo yakwita ikinamico. Colonel Nsengiyumva yari yateguye ubutumwa ku rupapuro njye mbuhindura mu butumwa bwa telegram. Un message sur le papier, je l'ai transcrit sur le formulaire de telegram parce que à la radio les opérateurs ont leur formulaire. Kuri radio abatekinisiye bafite ubutumwa bwihariye, rero yambwiye ko ngomba kubwandikana none kugira ngo ubuse n'ubundi atarimo gushidikanya. Nari mbizi ko ari ikinyoma ariko. Et vous saviez que c'était un faux message? Nari mbizi ariko sinashoboraga kubivuga byari ibanga. C'était secret. Ibimenyetso by'umucamanza Brugiyari byarayoyotse byose. Uyu mucamanza Jean-Louis Brugiyari mu mwaka wa 2007 yahinduye imirimo asimburwa n'undi witwa Marc Trévidic. Muri 2012 uyu mucamanza mushya yubuye dosiye y'indege ya Habyarimana yagerageje kuvugisha Paul Barrière wari warafashije Brugiyari ariko asanga uyu ngo yarahisemo kujya kure y'ibyo. Muri ankete nshya yasuzumaga ibyavugwaga na Brugiyari byaje kugaragara ko nta na kimwe cyari cyo mu byo yashingiragaho ashinja FPR uruhare rwo guhanura indege ya Habyarimana. Abanyamakuru Catherine na Philippe Rossignol nabo ubwo bazaga gukora ankete yabo mu Rwanda basanze iby'umucamanza Brugiyari yavugaga ari icyuka gusa, cyane ko atigeze we anakandagira ku butaka bw'u Rwanda aje gusuzuma ubuhamya yakoreshaga. Aba banyamakuru bashatse kubaza uyu mucamanza impamvu y'ibimenyetso bye bidashinga ariko avuga ko ubu ntacyo akivuga kuri iyi ngingo. Ibintu bimeze ubu ntacyo nshobora kuvuga ku byerekeye u Rwanda. Aba banyamakuru ahubwo ngo biboneye ibimenyetso byinshi byerekanaga ko indege yahanuwe n'abari bafatanyije na Habyarimana ariko bakamuziza ko yari yabagambaniye yemera gusaranganya ubutegetsi n'abatutsi bari baturutse hanze y'u Rwanda mu gihe abandi bari bashishikajwe no kurwana kugeza igihe batsindiye. Abaheza ngundi bo muri guverinoma ya Habyarimana bari baramuteze iminsi kuri RTLM bavuga ko nawe bitananirana kumwikiza mu gihe atabona ibintu nkabo. Ku ya gatanu mata muri 1994 ingabo za Minuar zagiye ku kigo cya Kanombe cyari icya mbere gikomeye basanga umutekano wakajijwe bitangaje nk'aho hari ikintu cyategurwaga. Umukuru w'abo basirikari yabwiye ingabo yari ayoboye ko ibyo yabonaga byacaga amarenga ko FAR itashaga ko Minuar yegera iki kigo. Kurasa indege ya Habyarimana ngo byari uburyo bwo guhirika ubutegetsi byari byateguwe n'itsinda rikomeye riyobowe na Bagosora nta bakuze n'abandi benshi batari bashyigikiye Habyarimana. Uyu ni Richard Mugenzi wahoze muri ex-FAR. La mort du président Habyarimana. Urupfu rwa Habyarimana rwateguwe n'abaheza nguni b'abahutu. Extremiste. C'était un coup d'état qui était visé. Byari coup d'état. Twari tubizi ko ari Bagosora wari wabiteguye n'agatsiko k'abasirikare barimo Colonel Nsengiyumva, Majoro Ntabakuze, mbese barabaheza nguni kandi bafashwaga n'abafaransa. Umucamanza wasimbuye Brugiyari Marc Trévidic
we yanaje mu Rwanda maze yemeza bidasubirwaho ko indege yarashwe n'ibisasu byaturutse mu nkambi ya Kanombe ashingiye ku buhamya bw'umuganga w'abasirikare w'umubirigi wabaga mu nkambi ya Kanombe neza ni Dr Denise Van Denin Donc on était en train de manger je me souviens plus du tout du plat quand twari turi kurya nibwo nibajije bibaye kuko twumvaga ibisasu biraswa on regarde parce que c'est il y a sûr je suis très bien byose mbishidikanyaho c'est certain ça avait l'air de devenir du camp bigomba kuba byaravaga mu kigo imbere ntekereza ko byavaga ibumoso bijye buryo Dr Pashuk nawe wari uhari nawe yemeje iby'uru rusaku rw'ibisasu byarashwe inzobere zemeje ko byanga bikunda ibisasu byarasiwe muri imwe mu ngoni z'ikigo cya Kanombe ndetse giyo biza kurasirwa imasaka nk'uko Brugier yabivugaga nta kuntu abo baganga bari mu kigo cya Kanombe bari bwumve urwo rusaku rw'ibisasu mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2012 nibwo umucamanza Marc Trevidic yasohoye raporo ye ihamye icyaha cyo guhanura indege ya Habyarimana abaheza ngo nibayoboranaga nawe bashakaga kumuhirika ku butegetsi nyamara bakabihigika ku nkotanyi nazo zashakaga gufata igihugu mu gihe amasezerano y'amahoro atari kubashyizwe mu bikorwa neza byumvikana ko byashimishije abunganiraga FPR mu by'amategeko uyu ni Bernard Mengen Pour la défense, c'est une journée historique. Kubavoka uyu ni umunsi w'amateka kandi ni ingenzi. Uyu munsi raporo y'inzobere imaze kwemeza ko indege yarashwe n'ibisasu biturutse mu kigo cya Kanombe. Départ de tir de missile depuis le camp de Kanombe. Cela signifie bisobanuye ko uyu munsi dushyize akadomo ku myaka irenga 16 y'ibinyoma no gukoreshwa kw'abantu muri iyi dossier. Et de mensonges dans ce dossier. Ibyo twagaragaje byose muri iki kiganiro bigaragaza neza ko Ubufaransa bwari buzi byinshi kuri ibi nyamara bagakora ibishoboka byose ngo ukuri kutajya ahagaragara impamvu irumvikana neza kuko gufasha guverinoma yiyitaga iy'abatabazi gukora kudeta yaburizagamo ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano y'amahoro byari bisobanuye ko Ubufaransa bwari bushyigikiye umugambi mubisha w'iyi guverinoma wo gutsemba Abatutsi n'ikimenyimenyi Ubufaransa nibwo gihugu kimwe rukumbi cyari cyaremeye ubusugire bw'iyi guverinoma yari yobowe na Theodore Sindikubwabo ndetse kinakira aho wari uyihagarariye muri Champs-Élysées imbaraga Abafaransa bashyiraga na n'umwe bagishyira mu gwishira ukuri ku ruhare rw'igihugu cyabo mu byabaye mu Rwanda ziterwa nuko babona kwikorera umutwaro wo gutera inkunga genocide ya gatatu mu kinyejana cya 20 ari umusaraba utoroshye nyamara birasa naho ntaho bahungira ukuri kwigaragaza uko bwije nuko bukeye umuvuduko n'ubunyamaswa genocide yakorewe abatutsi yakoranwe biyishyira muri genocide za mbere eshatu zikomeye zabaye mu mateka y'isi na mateka asharirira igihugu cyacu ariko yakagombye no gutera ipfunwa ikiremwa muntu muri rusange kuko agaragaza kure hashoboka umuntu ashobora kugera mu gukora ibibi mu gihe ahaye agaciro ingengabitekerezo y'ivanguri ryaryo ryose